ukariweho umukuru kuri we ufite inama nyinshi zo kumugira ukamuha inama akareka akareka ibintu by'ubucucu arimo akaba umuntu muzima agahinduka kazabasebya agatuma mwese muzamugera mu muhanda mwipfutse kubera igisebo Valentine yabateye ntabwo ari muzima kuko nta mubyeyi muzima wabyaye umwana ushobora kwifata akamusiga ngo agiye nubwo Kayitesi aba adashaka kubinyereka ariko nawe akunda umuryango we ndabizi niyo mpamvu rero nanjye mu gihe ukuri kudeteze kujya hanze niyo mpamvu uriya mwana adeteze kujyana SEKIBI SEKIBI WEY Kayitesi Kayitesi Tebona mbagaye Sina kwa nyumba za Tebona kolo Mfisha Tebona kolo mshina Rinsinzi Kayitesi Mini yiki mbanyi muri telefone yawe Kye? Kongu iki? Ibi ni ibiki mbonye muri telefone yawe? Oya, oya. Bayohereje se ryari? Yumvikane wewe gushaka kwigira. Wewe gushaka kwigira se byo. Wewe gushaka kwigira naho utabizi. Oya ndakubaza se byo. Ibi ni ibiki? Nese dewo. Ugatunga ifoto yanjye muri telefone yawe imeze iti ese ubwo bayikoreye ibiki ahubwo se ninda yinyoherereje kandebe ariko mana yanjye koko dore avuye kuri wa musaza wanjye w'umusirikare ni uyohereje sha none we binge umva aho bitangiye kundenga kabisa ibintu ntago ibintu ziko bihanirwa n'amategeko Ibi namategeko rwose arabye kunugo harabika umuntu niba uri umukene niba nta mafaranga ufite ntago bivuze ko yagafasha ifoto yawe akayigira ibi bintu Ndongeye kubarega kunuko guharabika none uko arusha uko barushaho gukora ibi ngibi nanjye niko ndushaho kwanga Kalisa wasobye hasumye hasi kuno bandi yanditse oye Ako se ngende mundi baza kweri ibintu. Ibintu ni ibiki koko. Siko noneho bitangiye gufata urundi rwego. Do, reba none uko nyiheje none. Ngo uza bireke ibyo ni byose nabisanga. Usi kintu shere sinzi ikintu nakora kabisa. Noneho mbuze ikintu mvuga. Ibi bintu bakora. Mbuze ikintu mvuga. Uragatindika gatiriganya Kalisa babavuga. Ndamwanga none umva ndushijeho no kumwanga icicumi kuko ntago numva ukuntu bahatira umuntu gushaka umuntu adashaka atanakunda kandi uwo nkunda hari uku ni uguharabika umuntu niba uri umukene niba nta mafaranga ugira niba utari umukire nkabo ntago bakagukoza ibingibi umva noneho reka njye nkubwize ukuri aho bigeze nakubeshye aho bigeze nakubeshye nta n'ikindi kintu narenze mvuze icyo mvuga nta kindi narenze ugusa nakubeshye ibintu birambara nihangana kugeza ryari ndakusiza phone yawe zihangana kugeza ryari meza
biri ubimenye kuko ibintu uri gukora ntabwo ari ibintu by'abari kazi sibyo abategarugori b'u Rwanda ntabwo biri abintu ari byiza urimo gusebya abantu ndetse usebya n'igihugu urimo gusebya famiye yawe urimo gusebya Paul uri aha ngaho zino kuntu ari umuntu yubashye uri gusebya banyiri rugo bose n'umse ni ibyo uri kumvikana ugende ufate ujye mu kabari sava kuba warazinywere aha ngaho nta kintu nigize nkutuka nigize nkubangamira byo nta kibazo byari byanteye ariko urengeho uve naha ngaha ujye gusayaya mu kabari koko uze wasinze wahamenetse wataganganye uzukuntu wabuze ukuntu byababaje Paul biya bintu wabuze ukuntu byamubabaje ntabwo bira bintu ari by'umuntu nkawe ntabwo kwiye kwikora birabe umuntu w'umubyeyi none aprise ndahubwire rewe uruhinja wasize hano waneza matwi byarambabaje kubyo na nubwo ngiye mfite uburenganzira nakumadika igishyi kubyo bikurenga namutsonje ishyanje ubwo sino ukiri mu bese ese ko uzi ikintu kimbagaza usikine kinera kunwa birabyose nange nabo ari ngiye bareka ese uzi kubyirana n'umugabo akagutera inda ukarinda ubyara urikumva umwana akarinda akura akagira amezi abiri atatu ane atanu atandatu anywa igikoma uri kubyumva neza atarakora ku mwana utazi ingamizi gutya na gutya ibyo bintu urabizi ukuntu bibabaza ese ko ubaye uri ngewe kugira ngo ube waruhuko wakibagiza ibintu nk'ibyo ngibyo ese wabigenza gute wakora iki ubaye uri ngewe ugira inama yo kuratinda tuzurimo n'utuntu twanjye inzoga narazinyweye birenga no kuzimwa bigera ku rwego rw'ubwiza hejuru cyane ni ukuvuga ngo inzoga ntabwo zikiza ibibazo nk'uko ubeho wazinyweye wiyahura ugira ngo ziragukiza ibibazo ahubwo ikintu inzoga zikora zongera bya bibazo wari ufite muri wowe kuri njyewe ntabwo byongera ibibazo ahubwo binera kubyibagirwaho gatoya uri kumva urumva ko mfite ihungabana muri njyewe wowe uramutse ufite umukobwa inda akamuguhakira uruhinja kimuvana kwa muganga ese wakumva wishimye subiza ikibazo wakumva wishimye ese kugira ngo ubyibagize wakora iki Valenti nkuhane nkuhanure n'undi munsi bivuga mbere n'ubwa nyuma utongeye kujya kwiyahuza inzoga ngo niwo muti w'ikibazo kuko ahubwo muri uko kunywa inzoga uzi ibibazo ushobora guhuriramo nabyo ese utekereza abantu benshi bamwe na bamwe reka nkubwire tuza banzu nyumve ibyo nkubwira wari wabyo tuza abantu benshi akenshi bakunda kugira inda akenshi z'ibinyenda tuze ibyo ngibyo byaraba ibyo binyenda basinda bamara gusinda bakabaterera inda muri kwa gusinda bakabafatiranya n'ikinyabarimo ngewe rero nago bamfatiranye ukumva baninde kandi wayinenda munsi urikumva tuza kandi kungira inama ngo deke inzoga sinzayereka mu gihe narabona waninda turi kumwe gutya ngo ateruye umwana rekiraho ngaho ndeke izo nama zawe nazo nyineke sefarante urakomeje ndumva nishimye ariko se rimwe ndagushaka ukambwira nabi irinde nkaba nishimye oya wanchaga ukazunchinikira ayende majele mango gite go chirinjiye kwa mama chirinjiye gusirimba se suko sirimba ugasirimba niba pagane bagasirimba cyane ubu nzi gukunda umuziki nkanjye manuka nkazamuka avuga ati shimwa mana ubu busa bwawe ibintu eh ni ubusa mfite inkuru ishyushye umunwa murarya ariko tirati ubundi wamenye inkuru y'ukuntu baba urababuka shawara babutsa hano ubu wari inkuru y'ukuntu baba aherutse gusinda Paul yaramunkubitiye ku buryo ubwonko bugenda busimbuka mu mutwe ariko hagakoko urimo
muzima cyangwa apfuye uhagaze eh nushaka kunyituma ariko vavaheruka gukora ikintu bise kunywa inzoga atashye kurutana na Paul Paul yaramukubaguriye hari kintu bitakubagura ukababura gukuraho uruhu umuntu akiri muzima Paul yaramugukupikiye biye nanjye ndavuga wane Kiko niyo mpamvu hari n'ibindi birimo indani birimo indani nabyo muzamenye ariko none umusinoro byamenyekana uzababara kurushaho ako sinomisha ukuntu umuntu umukiranutse nkawe umu bishop nta byasu nago wancegekesha ku nkuru mfite y'ukuntu vava sinda agendana nawe tira ugahimbira inyuma dekubihe imbere yanjye imbere yanjye abanye bimenyeye imbere yande yo yanjye nuzoje kunzenera ubugambo bw'ibinyoma niwe nje utanza gukubita urushye nta tuzantwara nzagukubita urushye ari njewe mbihagazeho akira akira ah nago byo mikire akira njewe ngera kugenda niwe nje kunzenera ibinyoma nzagukubita uzantwara iki se izahuse n'inkeye se nabaye iki nje nakubwiye ngo vava wowe navava mu rehe mu ngeso kambivuga no ngurehe mu ngeso kambivuga no urushye wariho abana nasinze n'umusino Ugeze ubwo vava ajya mu kabara kanwa gasinda. Cyangwa babirose. Yirengagije ko hano tari mu rugo iwe. Amazi n'isuka. Hano tari. Hano umva. Kandazi neza ko Paul hari. Umazi misurota. Nasome. Ese umunsi babimenye. Ukamenye ko umuntu wicayeho, umuntu wagiriye inama, umuntu uhora ufasha, umuntu uhora wemera ukiteranya n'inshuti zawe, uwo muntu ukorera ibyo byose. Ari umunyama. I was a cool guy. Ndakuzi ibuzabisha abatakuzi nugera kuri nje uca bugufi andi makuru arasigaye inyuma yo uzaba barahandi uzagerageza no kwiyo Bakunzi ba filime nyarwanda tukuzene filime nshyashya isohotse kakanya yitwa Dufite Imana Dufite Imana Mugore mwiza nagiye hanze njya kwiga ariko nza gutera umukobwa inda mbyara bwiza none nguyu yego rwose mugo mwiza ndagukunda nzamurera kutambwiye ko ufite n'undi Zenano ndakuje mu cyumba Iri guca kuri YouTube channel yitwa Big Family TV rikansubiremo yitwa Big Family TV nyarukira y'ubwa mbere mu kwireba kuko akanya tuvugana yahageze Bireba koko ahubwo se wowe uribona ubu ubona wananyigereza eh akundi bwi kuri ugira umutima cyangwa n'ikibumbano baguteretse eh nibe nange n'umutima kowe ntabwo ngukira niba barashize kwa muganga nawe uri mu kimoteri ugende ushaka gutora ubukoreshe kuko mbona ukoresha igice cyo hasi gusa dufite imana dufite imana